Kubera ko umusore witwaga Ben Aurora Mutenda ataramwitayeho, yashatse kwigereka kuri Japhet abura ahera. Yagerageje kumugusha mu mutego ngo baryamane ndizamwitirirwe, ariko ntiyawugwamo. Uwo mukobwa Julia wari ukiri muto ari umwarimu w'umusimbura, yabonye ko ibyo kuba yakomeza gutwita ntacyo bimumariye, kandi abizi neza ko umwana wazavuka asa naho adafite se, ahitamo umwanzuro mubi wo kuyikuramo. Yari mu bitaro arembye ariko afite n'umujinya. Kugerageza gukuramo inda akoresheje ibinini yaguze mu bantu batizewe byatumye inda ivamo, nyuma ava cyane bidasanzwe. Bwa mbere agiye kwa muganga ajyana n'inshuti ye y'umwarimu yitwaga Aime, abaganga bahagarika amaraso yavaga ari menshi, asubira mu rugo azi ko yakize. Kuri iyo nshuro nta muntu n'umwe wigeze abimenya kuko Aime yamubikiye ibanga. Akigera mu rugo nyuma y'iminsi 2 gusa yongeye kuva cyane hafi gushiramo amaraso, Aime akimugeza mu bitaro abona atabyihererana. Yahamagaye diregiteri amubwira ko muri iyo minsi agiye kuba adahari kuko arwaje Julia. Diregiteri akibyumva nawe yahise abibwira abandi barimu ati wa mwarimu w'umusimbura ari mu bitaro, Aime niwe umurwaje, aba bishobora mu musore. Julia yakozwe n'isoni abonye bamusuye mu cyumba cy'ababyeyi bakuyemo inda kandi akiri umukobwa. Yagerageje kwisobanura babeshya ko ari imihango yatinze gukama, ariko kuri bari bakuze. Abo barimu bari bamusuye ntibari baje imbokoboko, bari bazanye imbuto zihagije, bazanye umutobe n'amafaranga bari bateranyije. Bakimara gutaha, Jeanne yahamagaye Japhet amurakariye amubwira ati ndabizi ko bishobora kubaho abantu bagacikwa, ariko se ubwo waba waranyimuteye utabishaka, urumva ukuriye kumutererana mu gihe ari guca mu bibazo nk'ibi? Ikindi gukuramo inda si byiza, buriya waramwanze utuma amera nk'umusazi, asanga nta yandi mahitamo afite. Japhet yaramuhakaniye ati ariko Jeanne, ni ikihe kimenyetso ufite cy'uko ari njye wamuteye inda? Ubwo hari ibyo yivugiye, none se uretse kumarabika utinyuka ute kubivuga? Jeanne ati ndabizi ko ari wowe, kuko nawe uzi neza ko nta wundi atubwira ko mukundana. Ninde twabishinja? Japhet atunyizere, sinjye wamuteye inda. Jeanne yarakubye, Japhet agiye kongera kumuhamagara, tumenya aramuhamagara babanza kuvugana. Julia rero avuye iwabo abizi ko agiye mu kazi, agiye gusimbura umwarimu wari wararwaye. Yatinye kubabwira ko arwaye bitewe no gukuramo inda, kuko bari kuza bakabona icyumba arwariyemo bagahita bamenya icyabaye. Mu bitaro abamusuye kuri uwo mugoroba bamaze kugenda, Aime yaramubajije ati ninde waguteye inda? Ndi inshuti yawe, ni igikurwaje, ndumva bibaye byiza namenye umusore wayiguteye. Julia nubwo yari yamurakariye, yamuhaye telefone yafunguye ubutumwa yandikiranaga na Japhet. Aime akibubona yarumiwe kuko yasanzemo yamwandikiye amubwira ko akumbuye kumusoma, ko imikino yabo ari yavuyemo iyo nda, bituma amubaza niba koko Japhet wakomezaga kubihakana ari we wayimuteye. Julia yaramubwiye ati nawe uri mukuru, telefone urayifite, message urazifite, ntuncure umwuka nawe. Yakomeje gusoma agira ku butumwa buvuga ngo Japhet, gusomana nawe nicyo kintu cyiza cyanshimishije muri iyi si. Ni ukuri ku mugoroba nshimishije cyane, nubwo tumenye hageze nitwongere. Yatumye nambara vuba nibagirwa imyenda yanjye y'imbere, ikote n'umutaka. Rero bishyira ahantu heza kandi nizere ko twe twendura tumbikira ahantu hihishe tutazakuraburiza. Ndagukunda. Aime yarakomeje gutangazwa n'ibyo yasomaga. Julia nanone rero amwandikiye ati shu, meze nabi cyane ngiye gupfa. Wa munsi nzi wawe natashye ndakaye, tumenye atubujije kongera. Nyine bendi kuribwa mu nda kandi ndakeka ko byatewe n'uriya munsi. Nta kibazo mfite n'ibisanzwe, ndatwite. Ndabizi ko inda ari yawe, ugize n'ubwira ibyabaye ukavuga ko utayinteye yaguseka. Yasoje kubusoma bwose abaza Julia ati none se haba hari ikintu ari kugufasha? Nawe atamfasha iki se sha, ko ahubwo aba yamfashe nk'umusazi. Ariko mbabarira umumpamagarire umubwire ko namukeneye hano. N'ubundi yaranyihakanye, n'inda yanteye ivuyemo, ubu nta kindi kikiduhuje. Wowe binkorere pe. Aime yahamagaye Japhet asanga ari kuyivugiraho. Kubera ko arabizi ko ari inshuti ya Jeanne, yahamagaye Jeanne ashaka kumutuma. Yaramwitabye, abanza kumuganirizaho gato anamushimira kubwo kuba ari mu baje gusura Julia, hanyuma arenza ati niba Japhet afite gahunda yo kuza hano mu bitaro, umubwire naze rwose, kuko Julia yamubonye n'ibyo yamukoreye byose byamugwa nabi. Ubimumbwirire njyewe nsanze ahoze. Jeanne ati none se bimeze bite? Aime ati ndaje nkohereza ifoto y'ubutumwa bandikiranye, nibwo uramenya ibijya mbere. Yafashe telefoni ya Julia ajya muri bwa butumwa, abufotoza indi telefoni abwohereza Jeanne ngo nawe yisomere. Agisoma ubwo butumwa yarababaye, ntiyarazi ko yafuhira Japhet bigezaho. Yibajije niba ari kumufuhira cyangwa ari kurakazwa nuko yaba yarateye inda Julia akamutererana, abura icyo ahitamo. Icyakora abo mu kigo bose baba barimu cyangwa abanyeshuri bari bazi ko Japhet na Julia bakundana kuko nta muntu Julia atabibwiraga. Ibyo byatumye yizera ubwo butumwa vuba. Julia yongeye kuribwa cyane, Aime abaritse kumuganiriza, abaganga baza kumwitaho, bagera mu gitondo batongeye kuvugana. Jeanne we yari atekereza ku butumwa yari yasomye. Mu gitondo agikanguka yahamagaye Japhet amubaza gahunda ze z'uwo munsi, undi ati ngiye gusura Julia nimva yonze mu kazi. Jeanne ati noneho ninde wakugiriye inama ra? Ni Tumayine, ubundi se ugiye kuramira iki ko umwana wawe yamaze gupfa? Inda ko yayikuyemo. Japhet arakata ariko Jeanne, urakomeza kunshinja gutera inda uriya mukobwa ushingiye kuki? Jeanne nawe ati kubera ibyo wamukoreye, yantumyeho ngo ntumugere mu maso, jya kuri WhatsApp byiyumvire. Yaramukubye amwohereza amajwi y'ibyo yaganiriye na Aime.
Japhet yanze kubyizera, akibishidikanyaho Jeanne amwohereza y'amafoto y'ubutumwa bandikiranye. Aime yarakomeje ko abarimu bose bakorana ngo babone ubuhemu bwa Japhet wateye umukobwa inda akamwihakana, inda yavamo akamutererana. Japhet yabonye ko bitoroshye ariko nanone ntiyabitindaho yigira mu kazi nk'ibisanzwe. Akigera muri sale y'abarimu yasanze bose bazi ko ari we wamuteye inda. Bamwe batangiye kumuvugiraho bati imfura yawe irapfuye sha, wihanganire rwose. Abandi bamurebaga nabi, bamwe bakamubaza niba agira umutima, bituma arakara kurushaho kuko arabuzahera yisobanura adasabye uruhushya ahita ataha. Tumayine ubwe we yarazi ukuri kose kuko Japhet atigeze aryamana na Julia. Yasigaye agerageza kubumvisha ko Japhet arengana, bamwereka ubutumwa Aime yari yaboherereje. Yarababwiye ati ndabona ubutumwa butuzuye na Japhet ashobora kuba bufite, kandi Japhet yagiye amusubiza. Noneho yamusubije hari he? Wasanga hari uko naribyo Julia yahimbye. Kugira ngo tubyizere nuko nzakora uko nshoboye ngafata telefoni ye mugahuza neza mukareba ko bihura. Kuri uwo munsi Jeanne ntiyigishaga nyuma ya saa sita. Yagiye gusura Julia mu bitaro ari wenyine, ageze asanga yegutse ari kuganira na Aime. Nawe bamuhaye ikaze yinjira mu kiganiro cyabo. Julia yasobanuriraga Aime ukuntu Japhet atifuzaga iby'urukundo rwabo ko bijya hanze, bikarangira mutinda muri ubwo buryo. Jeanne yabiyunzeho ati sha, ukuntu yambeshyaga ko mudakundana se. Mbabajwe n'ukuntu nari ntangiye kumwizera kuko nabonaga ari umwana mwiza, ariko nsanze ari inyamaswa. Ndi kwishyira mu mwanya wawe nkibaza iyo ari nkanjye yashutse, ambeshya ko nkunda, ngahura n'ibibazo byose wahuye nabyo, amarira nkumva amanutse. Aime yamuciye mu ijambo ati ariko utabeshya urumva nawe reka uko yakana ugakuramo inda. Julia yamurebye nabi kuko atifuzaga ko hagira umuntu umenya ko ari we wayikuyemo ku bushake. Yahise abeshya Jeanne ati rata Jeanne, ntiwizere Aime, njye sinayikuyemo ahubwo nagize ibyago, nyerera mu nzu nkiva muri dushe ntangira kuva birangira inda ivuyemo. Njye sinakwicara umwana ahubwo nari kumurera. Ni nacyo cyatumye nanga cyane Japhet kuko akimbwira ngo inda yanteye ntiyayinteye impumirije ngo nzirwarize, byatumye mvuga nti nzirerera umwana wanjye kure. Ariko byatumaga mpora mbabaye nkagira n'isereri, cyane cyane natekerezaga ku byo nsezeranyaga birimo no kubana nawe bidatinze, ariko akaba yarabihinduye ubusa. Ibyo byatumye nzengerera ngo hasi ndivamo. Mu kubivuga Aime yari yumiwe. Yarabizi ko Julia ari we yikuriyemo ku bushake. Bari barigeze kubiganiraho amubaza icyo umuntu yakoresha akuramo inda. Yatangiye kumushidikanyaho aribaza uti umukobwa utinyuka kuvuga ko ndi kubeshya kandi mvuze ukuri, agahimba ibinyoma bingana bityo abibwira Jeanne, aho we nkomeze kumwizera, nkomeze nizere ibyo ambwira byose. Jeanne yagiye gutaha Julia ati sinifuza kuzagira ahandi murera na Japhet. Hano mafite imfunguzo ze uzimumpere. Bishoboka wanyemerera ngo gusaba kandi kantu. Jeanne atanga ati burya sugira imfunguzo z'inzu ye. Nawe tunari nemerewe kwinjira mu nzu y'uko nshaka, yaba ariyo cyangwa atariyo. Hari ubwo najyaga kumutekera nkamumisera. Kubera ko yari yambaye kutera akamariramo, ngiye mageze ndinjira akabona amugezeho, ariko sinifuza ko bizasubira. Aime wari utangiye gushidikanya kuri Julia yabonye imfunguzo birivanga. Yabonaga ibimenyetso by'uko Julia ari mukuri buri kwivanga n'ibindi binyoma, abura icyo yizera. Jeanne yamubajije ikindi yifuza ko amukorera, nawe tumubwire azaguhe n'utwenda twanjye hamwe n'ikote n'umutaka nasiziwe. Jeanne ati utwenda? Julia ati ntungore umbaze utwari two, n'utwenda tw'abakobwa. Wowe uzamusaba dushyire muri envelope atukuzanire, wenda nugaruka hano uzatunzanira. Jeanne turabizi, nigire kumureba iwe kuko uyu munsi yiwe imbere atanga uko bari bavuze ko ari umugome wo gutera inda yavamo agatererana umugore. Uwo mwanya n'ahandi yaciye, Jeanne yagiye kureba Japhet. Yageze iwe akingura urugi atanamuhamagaye asanga aryamye yasinziriye, areba mu myenda ye kuko abonamo imyenda y'imbere y'abakobwa. Yaraje kwireba nk'uko Julia yarabimubwiye. Yasanze umutaka uvunitse n'ikote, akangura Japhet arakaye ati ngaho mbwira ukuntu utinyuka ukavuga ko nta kintu cyabaye hagati yanyu. Japhet ati wageze mu nzu yanjye ute? Nawe ati Julia yampaye imfunguzo wari waramuhaye. Yafashe utwenda tw'imbere twa Julia hamwe n'umutaka bishyira mu gakapu, yambara ikote asohoka uwo mwanya amusigira imfunguzo muri serire. Yagiye yihuta Japhet ashaka kumukurikira ariko yarakenyeye swime. Yasigaye ahangayitse kuko Julia yarakomeje kumuteza abantu. Akibyibazaho Diregiteri yamuhamagaye amubaza ati kuki waje mu kazi ugahita utaha? Nawe ati wambwiye amagambo mabi kwihangana birangora. Diregiteri ati mabi gute kandi bavugaga ukuri? Julia se wamuteye inda? Japhet ati sinjye. Undi ati kandi afite ibimenyetso, ariko si ngombwa ko bisobanura cyane. Icyo nshaka ni ukureka ibyo urimo. Nyuma ya saa sita ukajya kwigisha abana nibura mu masaha 3 ya nyuma, nka saa 8 ube wagezeyo. Nta mpamvu yo guhunga ngo nuko bakuvuze. Ubundi umugabo uhunga ibibazo iyo bikemutse ntabimenye. Ukwiriye guhangana nabyo, niba banakubeshyera ukagaragaza ukuri witonze. Reka igihe kiba ari cyo gitanga igisubizo, wikomeza kurwana n'ibyo nawe udasobanukiwe neza. Nutabahunga nibwo uzamenya andi makuru. Ubu wasanga hari n'ibindi byinshi akubeshyera. Ibyo rero ntiwazabimenya kandi wahunze. Kandi humura uwo yasimbuye yenda kugaruka mu kazi, bazagira aho babyibagirwa. Wakabaye wihisha mu gihe Julia yaba akiri umwana, ariko arakuze kandi byamubayeho, yaba yarakuyemo inda ku bushake cyangwa yarikuyemo, nta ruhare ubifitemo rufatika ku buryo byatuma wihisha. Japhet yumviye Diregiteri asubira mu kazi, ariko mu bitaro Aime yarakomeje gushidikanya kuri Julia.
Mu kanya gato Julia yatoye agatotsi amasigara na telefoni ye. Yagiye mu butumwa bwe bwa WhatsApp areba na bamwe abantu bashyiraho password mu byo bita locked chat. Agikuramo password yasanzemo ubutumwa bwo yandikiranye n'uwitwa Ben. Kubera gutekereza ko Julia yakanguka vuba kamugwa gitomo, yafashe amafoto ya screenshot ahita yiyoherereza hanyuma asiba muri telefoni ya Julia. Uwo mwanya koko yahise akanguka amusaba telefoni ye, ayimuhaye ntiyamenye ibyabaye, ajya kuri internet areba ibigezweho. Eme nawe yakomeje kureba muri telefoni nkureba amafoto, ibyo yasomaga bimutera ubwoba abagiye hanze ngo Julia atabikeka. Mu butumwa yandikiranye na Ben bwarimo ikiganiro kirekire bagiranye kuva bakimenyana. Julia yandikiraga Ben amubaza ati usura arara wenyine nanjye ngiye kurara njyenyine, waje koko? Ubundi ko witombora uyu mugore kuki umwicisha imbeho? Ben ati sheri ndaje kandi sinagutenguha urabizi. Yakomeje gusomagiraho Julia yamwandikiye amubwira ko yasamye kandi ko nta wundi musore yigeze ahura nawe. Ben ati niwe wabanje kunsindisha nawe wasinze utuma twibagirwa kwikingira, none ushaka ko mbikora iki? Indu uzayibyari cyangwa uyikuremo birakureba. Julia nawe yaratakambye ati basi mbabarira unyemerere ko umwana uzamwiyandikishaho akazakura afite se njye nzirwariza. Ben ati njya kwemera ko naguteye inda, ntakana ko nkuzi kandi niko kuri, uretse ko nshuka ukampindura umunyabyaha sinkuzi, utarazana umwana mwiza none warandaruye. Julia yakomeje kwinginga. Ben ati ngiye kuguha link urebe ibinini abantu bakoresha bakuramo inda, nibyo no kwa muganga bifashisha iyo ari ikibazo cyihutirwa, nawe ubikoreshe iyo nduyikuremo. Abantu nk'abi mwahamagarira abasore sinabizera, wasanga warayitewe n'undi kuko sinjye wabushukashuka gusa. Yampaye link anamurangira aho yagura ibyo binini ariko akamuha amahoro. Eme yagizemo ubwoba yumva atinye cyane Julia, yasigaye yibaza impamvu yabashinja Japhet. Uwo mwanya yandikiye Japhet ati nshaka ko tubonana byihutirwa, nusoza akazi uyu munsi uze hano ku bitaro uhagarare ku marembo. Jeanne nawe ndamubwira muzane. Yandikiye na Jeanne ati Jeanne nshaka kuza hano akazi kakirangira, na Japhet namubwiye mwembi ndabakeneye. Saa 11 zarageze abanyeshuri batashye, Jeanne yerekeza ku bitaro na Japhet amugenda inyuma atamuvugisha. Bose bageze ku marembo y'ibitaro cyane ko byari hafi y'ishuri. Japhet aramusuhuza. Julia ati none suje kumusura? Eme cyakura n'umwana mwiza, yataguhamagara ntiwari kuzaza. Japhet ati nahoraga mbyifuza ariko mwari mwambujije, nta kundi nari kugira. Eme yarahageze ati Jeanne wowe ugiye kuganira nawe ntihashira nk'iminota 30 ukabona asinziriye cyangwa atuje atari kuribwa cyane, umureke kuze muri kantine tuganire, ndabizi ari kugenda amera neza, ejo cyangwa ejo bundi bamusezerera, wowe uhituza. Bagiye muri kantine bajya mu cyumba kitarimo abakiriya batumiza amata. Eme yatangiye kuganiriza Japhet ibintu bisanzwe amubaza amakuru. Japhet ati mfite amatsiko yo kumenya icyatumye umpamagara, nawe ati ntugenda nabikubwiye ariko mbanje kugusaba imbabazi, nubwo naravuga icyo nagukoreye ndakwinginze mbabarira kuko nzi neza ko ntukimenya urarakara. Japhet ati mbwira nta ribi nguteza amatwi. Eme ati wowe mbabarira gusa. Yapfukamye hasi. Japhet ati ndakubabariye, niba warabikoze nkaba ntarapfuye naherahe nanga kukubabarira. Eme hagurutse Jeanne ari kwinjira, yasanze imbere yabo hari amata bari kuganira bataranayasomaho. Ati none se kwema apfukamye ari kuguterera ivi? Japhet ati wapi kandi nawe umaze gupanuka gute yanterera ivi? Nawe se yakubwiye ko dukundana? Jeanne ati ko warakaye umujinya n'uwiki? Eme ati mwitongana mwipfubusa. Japhet ngusabye imbabazi mbukuye ku mutima kuko narahemutse cyane bikomeye. Nafotoye ubutumwa wandikiranye na Julia avuga ko ibyo mwakoze ari byo byavuyemo gutwara inda kwe, byohereza buri mwarimu dukorana havuyemo we na Tomayine. Nukuri narahubutse kuko nakwirakwije ibinyoma. Jeanne ati ibinyoma gute se ubyita ibinyoma? Japhet ati wamenye ute ko ari ibinyoma? Eme ati mutege amatwi mwumve. Japhet urarengana ariko ndacyafite urujijo, uraza kudusobanurira nyuma. Nimubanze murebe ayo screenshot nafashe muri telefoni ye nkayiyoherereza. Barebeye hamwe basanga umusore witwa Ben ari wamuteye inda. Ubutumwa bwose bandikiranye barabusomye, banabona uko Julia ari we yihamagaraga uwo musore inshuro nyinshi. Japhet yarishimye ati Eme nongeye kukubabarira ahubwo. Ubundi mu gitondo nagize muri sare bose barantuka banshinja gutererana umukobwa nateye inda. Nagize umujinya ndarakara cyane bituma ntaha, ariko uburubwa rugiye kumvaho. Jeanne ati Japhet urabizi kandi ngiye gukorera turiya twenda tw'imbere wawe, umutaka n'ikote bya Julia. Ikindi imfunguzo zawe ni wari uzifite, mwasomana imbere y'abanyeshuri, yagusuye kenshi wawe, mbese birigaragaza ko mwavuganaga kuri telefone. Biriya byo byaje bite? Sobanura rwose kuki ari wahisemo kwegeka hinda. Japhet yahereye iruhande abasobanura ko Julia ubwo yamwisabiye ko bakundana bakabyanga ariko akamwemera ko bakomeza kuba inshuti. Yarakomeje ati njye namubwiye ko ngukunda wowe Jeanne, ko nkora buri kimwe ngo nawe nkunde ariko ukaba utabibona. Ndakomeje kumwereka ko ari we nkunda, ageze arambwira ati nemeye ko twibera inshuti aho kubura byose. Guhera ubwo yampamagaraga buri gihe rimwe azi iwanjye akambwira byinshi bimwerekeyeho, njye nkamifata nk'ibiraho kuko nanjye nari mfite uwo niruka inyuma. Kubera ko nakomezaga kumwihunza yambwiye ko azanyikuramo ari uko basi hari icyo dukoze.
Sinari nzi ibyo yambwiraga, ariko nabimenye mu ijoro yageraga iwanjye imvura iri kugwa akaza yiyemeje kuharara. Iyo ntahamagara Tumaine ngo aze gutabara nari kugwa mu mutego we, ariko nta byabaye. Yaberetse ubutumwa bwose yandikiranye na Julia, basanga ari ubwo Julia we yasibye. Jeanne nawe yapfukamye hasi ati Jaffe, ni ukuri mbabarira kubwo kuba ntarakwizeye, kandi sinigeze nita ku rukundo wankunze. Sinigeze ngufata nk'umuntu nkunda muri ubu buryo, nibwiraga ko nkunda nka mushiki wawe, mbese ko ndi inshuti yawe gusa. Mbabarira kubwo kuba naragucirira urubanza nabanje kugutega amatwi. Yaramuhagurukije ati nageze aho ndiyakira, ndabizi ko ntari umusore w'inzozi zawe, ariko turi inshuti basi. Sinifuza gukomeza kwishinja amakosa, byose byatewe na Julia. Uko biri kose yabaswe no gukunda abagabo n'abasore. Wasanga atari uko yanankunze cyangwa ari uko yakunze uwo Ben, ahubwo ni ingeso ye yo kubona umusore wese akifuza kugirana nawe mu gitanda. Jeanne na Amy bahise basubiraho Julia arwariye, Japhet arataha. Yahamagaye Tumaine amubwira inkuru yose yishimye. Icyari kigiye gukurikiraho kwari ukureba uko abarimu bose bamenye ukuri, bakareka kumva ko Japhet ari we wateye inda Julia. Jeanne na Amy bakigera uruhande rwa Julia baramukanguye. Jeanne ati Julia, mbabarira umbwize ukuri, ni Japhet waguteye inda? Julia ati kuki wimbaza? Nawe ati mbwiza ukuri, ni Japhet cyangwa si we? Yigeze akubwira ko agukunda? Julia ati yarabimbwiye kenshi ahubwo. Amy aramubwira ati Julia, njye na Jeanne turagukunda. Ubu turi hano mu mwanya w'abagize umuryango wawe. Nitwe tugemura, nitwe tukurwaje, nitwe tuzakomeza no kukuba hafi. Kuki ukomeza kutubeshya? Ben ni iki cyawe? Ni musaza wawe? Julia yashatse kwirakaza ariko agira ubwoba yibaza uko bamumenye. Emma turakajwe n'iki? Nuko utari uzi ko tuzi bya Ben, tubwiza ukuri. Yabonye ko bamaze kumuvumbura ahitamo kubabwiza ukuri n'impamvu yifuzaga ko Japhet ari uhamwa n'inda. Yaratangiye ati Japhet ndamukunda cyane, ariko yamboneye ubusa. Ni ukuri uretse kumubeshyera nta cyabaye hagati yanjye nawe. Ntiyigeze na rimwe ambwira ko ankunda. Kumusoma namusomye ku ngufu, navuga ko namutunguye nawe atabyiteze. Uwo Ben wanteye inda ni umukarani w'inaha, akaba n'umukomisiyoneri w'amazu, ariko araciriritse. Japhet we ni umusore mwiza, umusirimu, kandi afite akazi keza. Kubera ko namenye ko nasamye hakiri kare ukwezi kutarashira, nifuzaga ko Japhet agwa mu mutego umwana akazamwitirirwa. Jeanne yarumiwe buri icyo avuga, asaba Amy kuba atashye akaruhuka akamusigariraho. Iryo joro ryakeye atongeye no kumuvugisha. Amy nawe yari ashaka kuyabwira buri mwarimu wese ukuri, bakareka kureba Japhet nk'umunyabyaha kandi arengana. Mu gitondo cya kare yihagazeho abohereza andi mafoto asobanura uko witwa Ben ari wamuteye inda, agashaka kuyigereka kuri Japhet bategeze banaryamana. Bidatinze Julia asezerewe nyuma yaho hashize iminsi 2, asanga abarimo bose baramenye ukuri kuko yashatse kubeshyira Japhet. Yanze kwirwa bibaganirizaho, yigira umurakari ngo atagira n'umuntu ubimubaza. Usibye diregiteri na perefe nta wundi muntu bavuganaga mu kigo. Yavugaga ruko ageze mu ishuri imbere y'abanyeshuri. We na Japhet bahuzaga amaso byonyine, umuntu akabona umuriro waka kubera uburakari hagati yabo. Iyo hagira akantu gato bapfa hari kuvamo intambara ikomeye. Kuri icyo kigo Julia yigishagaho, hirya yaho hari hubatse ikindi kigo cyigenga cyigishaga imyuga. Abarimu baho bahembwaga amafaranga menshi cyane ugereranyije n'ayo yigishaga nk'umusimbura. Julia akigeraho yakodesheje inzu, hafi yaho hari umwe mu barimu bigishaga kuri icyo kigo bari baturanye. Bamenyanye hadaciye iminsi myinshi, bahana n'amanimero, ariko bidatinze uwo mwarimu yarimutse. Hashize igihe badahura mu buryo batari biteze bongeye guhura. Julia ati Tisiye, kuki utansuye mu bitaro koko? Undi nawe ati wararwaye se? Sinigeze mbimenya na gake. Julia yibibeza ati nyine we waranyanze, wanze kungurira utubuto. Tisiye ati utubuto gusa? Ubu se ntudukeneye niba ari bwo ukiva mu bitaro? Julia ati watuguze se basi? Yahise amwoherereza 10,000 ako kanya, ati noneho n'uri uzambwire ngo usure. Julia ati kuwa gatandatu no ku cyumweru mba mpari uzaze. Harageze Tisiye ajyayo baraganira bahuza urugwiro. Indwara yararwariye mu bitaro yamubeshye ko ari malariya, Tisiye utarubiza arabyemera. Yavuye mubwiye ati ikibazo cyose wagira ujye umpamagara ndahari nzajya ngufasha. Ndabizi umuntu usimbura ahembwa make, ariko twe nubwo atari menshi basi ntiyabura gufasha umuntu. Kuri uwo munsi Julia yamufashe nk'inshuti ikomeye. Uko yazaga ku ishuri niko nta muntu n'umwe yavugishaga. Ibyo kuganira n'abandi barimu yari yarabizunutswe. Amy na Jeanne bamurwaje nawe yari yarabarakariye cyane adashaka no kubareba mu maso. Mu zindi mpera z'icyumweru Tisiye yasubiye kumusura. Julia yari yarakize ameze neza. Mu kugerayo Tisiye yasanze umukobwa yambaye akajipo kagufi cyane kandi kamuhambiriye bitavugwa, hejuru asa n'utambaye. Yabifashe nk'ibisanzwe mu mutima aribwira ati umuntu uri mu rugo aba akwiriye kwambara ukabyumva. Ikibazo nuko yabijyana hanze. Yabivugaga ataramenya icyo Julia yagamije. Mu gihe barimo baganira Julia yamukoraga amurebana n'impuhwe, Tisiye atangira kwiyumva ukundi. Yibwiraga ko ari butahe, ariko Julia aramwinginga ko ashoboye amwumvisha ko nta kundi yamushimira usibye ko harara agataha mu gitondo. Mu gitondo agiye gutaha yamurebye mu maso aramubwira ati Julia ndagukunda, nawe uze ngukunda nkikubona bwa mbere, ariko ubu bw'urukundo rurikubye. Julia turakomeje se?
nawe ati ndakomeje ndagukunda kandi nzakomeza kukuba hafi. Julia ati nanjye nari naragukunze kuva kera, nuko nta mukobwa wibwirira umuhungu ko amukunda mba narabikubwiye. Julia yiruhukije umutima Tisi akimara kugenda. Yarabonye intsinzi, nta muntu ari kuzongera kumuvuga kuko noneho yaratangiye gukundana n'umusore wahembwaga amafaranga menshi, bose babizi. Yibwiraga ko azanamushakira akazi keza wenda igihe cye cyo gusimbura kirangiye. Mu mpera z'ikindi cyumweru barahuye bifotoza amafoto meza cyane bari kumwe nk'abantu bakundana. Ayo niyo Julia yatangiye gupostinga kuri stati akarenzaho amagambo avuga ko Tisi yari umugabo we w'ahazaza. Abarimu bose bari batunze nimero ye barimo na Japhet barayabonye, ariko Japhet we ntiyabifashe nk'ibintu bikomeye. Yarivugishije ati ndabizi no gukora ibyaha bibahuje byonyine, nta yindi ntego bafite. Atangiye gukundanira na Tisi, abarimu yari yaricayeho yongeye kubavugisha kugira ngo ajye abone ko abaratira ko afite umukunzi uhembwa amafaranga arenze yabo. Yewe na Japhet yatangiye kujya amusuhuza, yamusanga hanze akamuganiriza. Japhet yanga kubigira birebire, yashaka ko baganira akamuha umwanya wo ku ishuri. Nawe ari kongera kuvuga ko bakundana kuko amafoto ya Tisi yahoraga kuri stati ye imwe yaragize profile. Ku rundi ruhande umwarimu yari yarasimbiye yaratangiye koroherwa, yumvaga ashaka kugaruka mu kazi nanone. Yandikiye diregiteri amubwira uko ameze. Diregiteri nawe ati fata amezi 2 witegure neza uzaze mu kazi wihamya ko wakize bitari ukoroherwa gusa. Uwo mwanya diregiteri yandikiye Julia amubwira ko mu mezi 2 gusa uwo yasimbiye aragaruka mu kazi ke. Nubwo arabizi ko ari umusimbura yagize ubwoba, niyumvishaga ukuntu agiye gusubira iwabo nta faranga afite. Ayo yahembwaga yayishimishagamo nk'aho yabonye akazi gahoraho, akarya neza cyane birenze ubushobozi bwe. Rimwe na rimwe akagura imyenda ihenze ngo yemeze abandi barimo ko barenze nubwo ari umusimbura bo bafite akazi gahoraho. Kubera ko atatekerezaga ibyo gusubira iwabo kandi Tisi yaramubwiraga ko mukunda, yigira inama yo kumufatisha ngo babane vuba. Yamwikundishijeho amwitaho cyane akora ibyo Tisi yifuzaga byose. Habura ukwezi kumwe gusa ngo yasimbiye agaruke, yabibwiye Tisi ngo arebe ko hari icyo yahindukaho. Yaramubwiye ati sheri ngiye gutamba inaha, akazi kanjye karangiye, uku kwezi niko kwa nyuma. Tisi ati nta kundi, iyo wasimbiye niko bigenda. Julia ati none se nta kundi wacakira akazi? Yaramusubije ati twareba ariko nta wamenya, hari ubwo kaboneka, kandi karamutse kabonetse nta wundi nakarangira utari wowe. Julia ati none se ushyigikiye ko nsubira iwacu? Tisi ati tuzabiganiraho, ukwezi kuzashira narakubwiye icyo gukora. Ari nimugoroba Japhet ari gutahana na Tumayine. Julia yabaturutse inyuma yiruka abwira Tumayine ati wakwihuse cyangwa ukagenda gahoro ugatandukana natwe, hari akantu nshaka kubwira Japhet. Tumayine ati ibyo nabyo reka nihuta ari byo mugenda muganira. Yabasezeyeho Julia asigarana na Japhet. Yaramubwiye ati Japhet rero ndabizi ko nakubabaje, niyo mpamvu ngusabye imbabazi, umbabarire pe, iriya nda ntiyari yawe ariko sinanjye wayikuyemo. Japhet ati byagenze biteze ubundi kukiri kubimbwira? Nawe ati nyine muri iyi minsi mfite umusore dukundana mwiza ufite amafaranga menshi arenze kuyo diregiteri wanyu ahembwa. Ikindi ngiye gutaha uwo nasimbiye asubire mu kazi ke, kugusaba imbabazi rero ni ngombwa. Japhet ati ndakumva noneho niba ugiye kugenda. Julia turasetsa, urumva se nataha shira zanshakira akazi naha? Ahubwo icyo nasabiraga imbabazi nuko nagutesheje umutwe. Ibaza ukuntu nagukundaga nzi ko ari wowe umusore wa nyuma nabasha gukunda. Japhet ati none se ubu bimeze bite? Nawe ati nicuza ko nagukunze pe, niboneye umuntu urenze unkunda. Yarakomeje ati reka nkubwire ibyo nkubwira. Hari umunsi nari ndi muri ghetto njyenyine, hanyuma haza abajura ndi hanze. Hari nka saa 5 icyo gihe mvuye mu bwiherero, kuko njye mba mu nzu yo ku ruhande kandi mu gipangu nkaba narabanagamo n'umugore wa nyiri igipangu n'abakozi be gusa. Icyo gihe birarira mu nzu nini, natekereje ko nsakuje batanyumva cyane ko bari bamfatiyeho icyuma. Bambwiye ko nintera amahane cyangwa ngasakuza baranyica. Nawe urabyumva, narabaretse basaka mu nzu ngo barebe ko bagira icyo batwara. Uretse imyenda n'ibyo kurya nta kindi kirenze bari gutwara keretse gaze wenda. Bari bane, banshiriyeho imyenda bamfata ku ngufu, barangije barigendera. Japhet ati byarabaye? Nawe ati byihorere sha, njye ahubwo nahisemo kubihorera nanga kubarwanya kuko buriyo wamfata ku ngufu kandi ndi kubarwanya nari gukomereka cyane nkajya no mu bitaro. Bamaze kugenda ngira isoni mbura uwo ntakira. Namaze iminsi 2 ntameze neza ariko nza koroherwa sinajya no kwa muganga. Hashize ibyumweru 2 nabuze imihango, menya ko ndasamye, ngiye kwa muganga baransuzuma basanga nta ndwara y'amaraso banyanduje. Nari nzi ko umwana wanjye nzamwirerera ariko natekereza ko ntasa afite, nkumva bizaba biteye ipfunwe. Nakomeje kubitekerezaho mbona ni mubyara azapfata aze se, ndavuga reka nze ngushuke turyamane hanyuma umwana nzamukwitirire azakura afite suzwe. Ariko warabyanze, umbabarire rero. Japhet yarabizi neza ko amubeshye ariko yanga kubimwereka. Yaramubwiye ati wihangane pe, sindari nzi ko ari cyo washakaga. Julia ati ikibazo nuko nyuma yaho nanyerenda ikavamo kandi narifuzaga ko umwana avuka nubwo atari kuzamenya se. Japhet yarazi byose, azi ko wamuteye inda yitwa Ben kandi ko yakuyemo inda akoresheje ibinini. Yanze kubitindaho nabyo amusaba kwihangana aritahira.
Uwo mugoroba wo kugira ngo Julia atahiwe yahamagaye Tisiye atariko sheri uwagutungura nkagusura, nawe ati waje se? Julia yerekejeyo, ahageze yararayo. Bwacye ariko wa gatandatu muri icyo gitondo yarambwiye ati Tisiye sinsubira iwanjye pe, amafaranga y'inzu yashizemo n'ibyo kurya byashize, kandi ubwo naraye hano ubu namaze kuba umugore wawe. Tisiye turakomeje, ushaka ko tubana? Nawe tubundi se tubura iki? Ko ufite byose, kuhembwa, kuki tutabana? Tisiye ariko nifuzaga kuzakora ubukwe kandi sindobaga. Sinzi niba utakwihangana ukaba utashye tukareba uko twakwishyura inzu yawe, ibindi tukabyigaho nyuma. Julia yarabyanze ahubwo ahamagara Mateme, ntacyo dupfa, narakurakariye ariko turi inshuti. Yamurangiye aho ari ati ngwino nguhe imfunguzo ujye iwanjye unzanire ibintu byose biriyo, ubitegere ubizane hano ndaza kugurira akantu. Emi yarabyemeye ajya kumuzanira ibyo byose. Julia yarashakanye na Tisiye. Emi we yarabonye icyo abwira abandi, inkuru yahise ayisangiza abarimu bagenzi be ati none yashakanye na Tisiye wigisha mu mashuri y'imyuga. Bari bazi uko bahembwa menshi, batangira kwibaza uko bamenyanye birabacanga. Tisiye yabwiye Julia ati nifuza kubaka inzu nziza ngakora n'ubukwe, izo nizo nzozi zanjye. Kubera ko tubanye bintunguye, jya muri Wonapo y'imyaka 3 nibura, tuzabyara umwana byose twarabikoze. Uzaba waranabonye akazi ndabyizeye. Sinifuza ko umwana wanjye yazavuka ntaragira ku ntego zanjye. Iyo ubyaye inshingano ziriyongera kandi amafaranga y'umushahara ntiyiyongere, bisaba gukora ibintu zitaraba nyinshi rero. Julia ati imyaka 3 ni myinshi, tugabanye dukoresha urw'amezi make nka 6 kuzamura, nzajya nsubireyo bantera urundi. Tisiye ati hari ubwo twacikwa ngasanga wasamye, 3 niyo myiza. Yarakimwizeye ntiyazuyaza bajya kwa muganga bamushyira muri Wonapo. Muri uko kwezi yarasigaje ngo yasimbe agaruke mu kazi, abandi barimo bakoranaga yarabahabije abiyemeraho, abumvisha ko ari we muntu urya neza akambara neza kandi wahiriwe no gushaka neza cyane. N'abagore bari bamaze imyaka irenga 5 bashatse yarabasuzuguraga akabumvisha ko baciriritse. Ibyo kuba yaravuye mu kazi ntacyo byari bimubwiye. Uko kwezi kwaburaga nako kwarashize, Julia baramusezerera agenda yishimye kuko yibwiraga ati diplome ya mbere n'umugabo kandi ndamufite. Ndenze ku bakobwa bafite akazi ariko babuze abagabo. Akigera iwe Tisiye yaramubwiye ati Julia ndagukunda cyane urabizi, niyo mpamvu nifuza ko dukorana ubukwe hakiri kare, ibindi byo kubaka no kubyara bikazaza nyuma, kuko byanga bikunda iwanyu bashobora kuzamenya ko washatse, kuba twarabibahishe byabarakaza nanjye ngaseba kandi ndi umukwe. Bityo rero taha iwanyu nihashira icyumweru utangire kubabwira iby'uko dukundana kandi ko wacu twiteguye kuba twaza tugafata irembo tugasaba tugakwa, njye nawe tugakora ubukwe nko kuvana iwanyu ku mugaragaro. Julia yazinze amarira mu maso n'ikiniga cyinshi kubera kwishima aramuhobera ati be urakomeje? Nawe ati ndakomeje, nugerayo nubwo turita dupanga uko tuzabikora byose ku murongo. Mu gitondo Julia yapakiye utwe, Tisiye yamuha 200 amubwira ati ubu yifashisha utazicwa n'inzara kandi ufite umugabo ugukunda, iwanyu ubansuhurize nubwo ntarabamenye. Yatashye yishimye, ageze aho baramwishimira. Yari yarakeye yarabaye inzobe, yarabyibushye cyane kandi afite imyenda ihenze. Amafaranga yo kubereka ko atasesaguraga yo yahembwaga yarayafite. Yamaze icyumweru asohokana ababyeyi be abagurira icyo kunywa bashaka cyose. Hashize icyumweru yababwiye ko ari umusore bakundana w'umwarimu ku kigo cyigenga kandi uhembwa menshi. Yarengeje hato ubu mu minsi mike wo bazaza gufata irembo, nihacamo igihe gito basabe bakwe dusezerane. Nta mezi 3 ibyo byose birafata. Iwabo barabyishimiye baramuhobera cyane bati nitwe twabyaye abandi baratwiganye. Ntiyarazi ko ibyo kumwohereza iwabo Tisiye yabikoze ashaka kumwihunza kuko atifuzaga ko babana. Ku nshuro ya kabiri Tisiye yamusura akava baryamanye, yamufashe nk'umukobwa utagira ubwenge. Yabonye ko akwiriye kumufatirana yajya amukenera akamubona. Ibyo rero byatumye yiyemeza kumwitaho, yakenera amafaranga akayamuha akamugurira impano kugira ngo namukenera atazuyaza nawe. Ahaje kumwisurira akamubwira ko arahaguma, Tisiye yaribwiye ati niba ashaka ko tuba twibanira byaba byiza kurushaho. Sinzaba ngifite ibibazo byo kuba namwinginga, nzajya mubona uko mushaka. Muri iyo minsi Tisiye bendaga kumwimurira ku kindi kigo. Yapanze ko mbere yo kugenda yaba yibanira na Julia rero abonyemo umukobwa wiyandarika yazajya kugenda buri wese akajya iwabo. Ariko Julia we yari yabipanitse, yabifashe nk'aho babaye umugabo n'umugore. Tisiye rero nta kindi kintu yishimiye ndetse akita umugabo nko kubona yari yigira inama nziza bigakunda. Yabwiye Julia ibyo kwishyira muri Wonapo gatazamutera inda kuko atifuzaga kubyarana nawe, arabyemera. Yamusabye kujya iwabo agategereza ko azajya gufata irembo amubeshya ngo abone amuvuye mu maso, nabyo arabyemera. Umukobwa akigera iwabo icyumweru cyashize bavugana, akomeje kumubwira ko azajya gufata irembo. Julia yamaze ibyumweru 2 akimuvugisha nk'umugabo we, ariko mu cya gatatu birahinduka. Yahamagaye nimero ya Tisiye asanga yamushyize muri blacklist. Yarisajije ahamagara amanimero ye yose yumva yamuborotse. Byanditse ubutumwa ntibwamugeraho, atera indi telefone ahamagaye nimero icamo. Yabaje Tisiye impamvu yamuborotse aho kumusubiza aramukupa. Yongeye kugerageza telefone ye ntiyacamo. Kubera ko yaraza hatuye, uwo mwanya agiye ku muhanda atega imodoka ajya kumureba.
akigeraho babanaga nk'umugabo n'umugore bamubwiye ko yashize icyumweru yimutse. Yabuze uwabaza aho yimukiye yemeza kujya kubaza ku kigo yigishagaho. Deregiteri waho yamubwiye ko yamwemereye ku kindi kigo, Julia nawe atega imodoka ajyayo. Yari ageze yinjiye ku kigo abaza aho Tisi yari amusanga mu ishuri. Tisi yahise asohoka atamuvugishije menshi aramubwira ati nshaka ko tujyana hano ho kuganirira. Ndabizi ko uhangayitse ariko nitugera uratuza. Yamusomye ku itama aramubwira ati tugiye gutega moto ebyiri nizo ziri bwihute. Julia ati none se urakomeje uvuye mu ishuri wigishaga abana none ngo tugende? Tisi ati nawe waje ubizi ko ndi kwigisha. Ni hahandi ejo nari kugusaba kuza tukaba turi kumwe. Reka dukoreshe uyu mwanya rero. Yabanje kuvugana n'abamotari babiri abongorera byasaga nabo basanzwe baziranye. Yahamagaye Julia yewe amwita Sheri ati ngo niwicare tugende, umumotari nagera mu isantere imbere ahagarare, uwo manuke ndagusanga ku kiyaga niho haraba hatuje. Yaruriye Tisi yurira ku yindi batangira kugenda basa n'abegeranye. Iyo Julia ariho arihuse isigaye Tisi. Nka nyuma y'isaha n'igice Julia yaragejejwe ku isantere yegereye ikiyaga. Icyo kiyaga nta mafi yakibagamo kandi nta bantu bahambukiraga ngo wenda abantu barahora ku nkengero. Abahazaga babaga bavuye kure nabwo bakaza mu mpera z'icyumweru. Umumotari yasubiye inyuma nta kindi bavuganye. Julia yamusabye kuba aretse ngo arindire mugenzi we. Mutara ati humura baraje hari umugenzi nemereye gutwara. Yasubiye inyuma yihuta. Julia amanuka ku mazi yareba yishimye azi ko Tisi nawe ari hafi kuhagera. Isaha ishize batarahagera ahamagaye Tisi amwitaba yitonda ati be babarira wihangane gato turaje. Moto yatobotse ipine agiye gushyiramo indi. Hashize isaha batarahagera yongera guhamagara. Tisi yamwitaba amubaza turacyari ku kiyaga? Nawe ati wumvaga nagiye he? Tisi yatewe n'uturaganirira ariko ndabizi ko ushonje. Kugira ngo utarambirwa reba resitora iri hafi aho waruzi ibyo kurya ndahita nkugeraho. Yinjiyemo yaruzi ibyo kurya ategereza ko Tisi yaza araheba. Yamutegereje iminota 30 yongera kumuhamagara nimero ntiyacamo. Yanze kubyizera akomeza guhatiriza ariko nabwo ntiyacamo. Ahubwo yabonye ubutumwa burebure yamwandikiye ati Julia sinigeze panga kubana nawe na rimwe. Nakugiriye impuhwe kuko warwaye ugira ngo nuko nagukunze. Watumye ndyamana nawe ntabipanze. Ibyo byatumye nkubonamo igishwi gikunda abagabo. Nanjye kuko nari nkeneye uko unyitaho ndakwegereza ngo nazavunika njya gushakira ahandi. Sinjye warose ugumi wanjye nari nzi ko bikemutse nkubonye hafi. Nagombaga kukwishimishaho nkagusiga mu nzu ugasubira iwanyu. Uko watashyize ko nzaza gufata irembo ni kimwe nuko wicaye aho ngaho uzi ko ndaza. Umumotari wanzanye nari namubwiye ikindi cyerekezo. Ubaho ndi nonaha niho hagera byoroshye. Nizere ko gutabira bukorohere kuko naguhaye amafaranga menshi ahagije. Yari ikiguzi cy'uko naryamenye nawe kuko muri iriya minsi wari kwakira abandi bagabo ariko ndakugumana. Ayo magambo yakomerekeje Julia cyane. Agahinda karamwishe atamarira mu biryo arahaguruka asohoka atishyuye. Umuseriveri amugumishaho ijisho abona ari kwerekeza ku kiyaga. Yaramukurikiye barenga inyuma mu bikari. Seriveri atungurwa no kubona Julia akuramo inkweto akazijugunya hirya. Yagiye yiruka nawe amukurikira yiruka. Julia yageze imbere y'ikiyaga asimbukiramo amanuka hasi. Seriveri ahagera yarengewe. We ntiyarazi koga na gato kuko yari yaravuye kure aje gupagasa. Yahamagaye abantu ngo baze batabare bahagera yamaze kugera hasi kure. Baje biruka bazi koga bajyamo hasi bamuzamura amaze gupfa kuko byabatwaye iminota irenga 10. Ikibabaje telefoni ye ntayo babonye. Ntako batagize ngo bayishakishe ariko kuko amazi y'icyo kiyaga ari menshi kandi arimo ibyondo byabaye ikibazo gikomeye. Abapolisi baraje bakora iperereza ku bw'amahirwe mu myenda ye babonamo indangamuntu. Bahamagaye ambulance bamujyana kwa muganga ngo bagire ibizami bakora. Banahamaganye muri umuyobozi w'umurenge wari wanditse ku ndangamuntu bamubaza niba hari umuturage witwa Julia afite mu murenge we ababwira ko ari umukobwa. Bamubwiye ibyabaye nabo bimenyesha ababyeyi be n'agahinda kenshi baza ku bitaro baje gufata umubiri we. Amakuru yakwirakwiye ahantu hose ako kanya ko hari umukobwa wihoye mu mazi y'ikiyaga. Polisi yakomeje gukora iperereza ishyira n'ifoto ye kuri internet ngo abaze uwo mukobwa bamutangeho amakuru yose bafite. Mu kigo yigishagaho babonye ifoto ye bagwa mu kantu. Nta muntu utaribajije icyabiteye nk'umuntu wari bazi ko afite umugabo mwiza w'umukire. Jafet yanditse muri comment ati none se umugabo we yatangaje iki? Akibyandika nimero ya polisi yamuhamagaye imubaza niba Julia hari umugabo yari afite. Jafet yabasobanurira uwo mugabo uwo ari we. Abapolisi bajya kubaza Deregiteri wa Tisi yari we nawe ntiyazuyaza babwira aho aherereye. Tisi yari yasubiye kwigisha nubwo mu butumwa yari yabeshye Julia ko yerekeje mu kindi cyerekezo. Uwo mwanya urupfu rwa Julia rwabaye urubanza. Umuryango we n'inzego z'umutekano basabye ko hakorwa iperereza ryimbitse. Mu masaha make Tisi bamugezaho yigishaga buri saha imwe gusa ngo batahe bamwambika amapingu agenda bazi icyo azira. Nabo batiyo Julia atiyahura ntabwo tuba tugutwaye urabimenya igeze kuri sitasiyo. Bagize bamubaza haziranye na Julia arababwira ati Julia yari inshuti yanjye ariko umubano wacu wageze ku rwego rwo hejuru kugira ubwo dutangira kubana nk'umugabo n'umugore mu minsi yaboraga ngo asubire iwabo. Byari mu buryo bwo kwishimisha tutagamije kugumana.
Akigera iwabo yambwiye ko ariko nkumbara cyane ko ashaka ko tubana bya nyabyo. Namubwiye ko bidashoboka, akomeza guhatiriza kugeza uyu munsi ubwo yazaga kundeba ku ishuri atananteguje. Akihagera naretse kwigisha nganira nawe ambwira ko yajaje ko tugomba kubana. Nabwo namukatiye mubwira ko bidashoboka kuko twabikoze twishimisha twembi, nta kindi yarengejeho. Mu ijwi ryuje akababaro yivumbuye ati ndatashye noneho. Yateze moto amaze kugenda nanjye ntega indi njya mu gasantere kari hano haruguru cyane ko ari naho nkodesha mu cyerekezo nawe yaranyuze amataha. Nagenda uhuka iminota mike hanyuma ngaruka kwigisha. Aya makuru yuko yiyahuye nyabwiwe namwe. Mu mategeko nta ryari ririmo rivuga ko umuntu akwiriye guhanirwa ko yanze undi, kuko biba ari uburenganzira bw'umuntu gukunda uwo ashaka no gusesa umubano mu gihe yumva ko atagishoboye kuwubamo. Ariko Tisi we yagombaga kubiryozwa kuko uruhare rwe rwarigaragazaga. Nubwo nta bimenyetso, ibyo yavuze babibonyemo amanyanga baba bamurikiye aho ngaho kuri sitasiyo. Ku munsi wakurikiyeho Julia bamushyinguye mu cyubahiro. Agahinda kari kenshi ku bantu bose bari bamuzi. Abarimu bose yakoranaga nabo batanze konje ku banyeshuri bajya gushyingura. Japhet yari mu babajwe n'urupfu rwe cyane kuko nubwo atamukunze atamwifurizaga gupfa. Uko yamuteshaga umutwe byamugarutsemo akumbura kongera kumubona ari muzima. Nyuma y'iminsi 3 ababyeyi ba Julia nabo bagizweho nk'iperereza. Bavuze ko umukobwa wabo mbere y'uko apfa yabasezeranyaga ko ari umusore ugiye kuza gufata irembo agasaba akanakwa bagasezerana. Kuri uwo munsi yiyahura yari yazindutse ababwira ko agiye kumureba ngo babinoze neza aho kugaruka ariyahura. Ibyo nabyo byari ikimenyetso gihamya Tisi nk'umuntu wagize uruhare mu kwiyahura kwe. Amakuru ko yabanye na Julia mu gihe kirenga ukwezi yaramaze kumenyekana. Japhet, Emi na Jane bigiriye kuyatanga kuri polisi. Ku rukiko banzuye ko muri icyo gihe babanaga mu nzu ashobora kuba yaramubwiye amagambo y'urukundo amuhamiriza ko ari umugabo we kugeza ubwo amufata nk'uwamubereye umugabo byemewe. Yahamwe n'icyaha cyo kugira uruhare mu rupfu rutunguranye. Itegeko ryavuga ko kugira uruhare urwo arirwo rwose mu rupfu cyangwa mu ihungabana rikabije bihanirwa. Nubwo atamwishe mu buryo bweruye yagombaga guhanwa. Itegeko ntiryasabaga ko umuntu yica undi n'intwaro cyangwa ibimenyetso bifatika, ahubwo ryarebaga n'ibikorwa byateza urupfu rw'undi mu buryo butaziguye. Itegeko kandi ryavugaga ko umuntu ushuka undi akamwemeza ko amukunda akamwinjiza mu mibanire isanzwe hanyuma agahinduka mu buryo butunguranye azi neza ko undi we atiteguye kuva mu rukundo aba afite uruhare mu rupfu rw'uwo muntu mu gihe yiyahuye. Tisi yireguye avuga ko atigeze ashaka ko Julia apfa, ariko ubushinjacyaha bwo bwavuze ko akoresheje urukundo nk'intwaro akamugira nk'igikoresho cyo kwishimishirizaho gusa kandi agaha Julia impamvu zifatika zo kumva ko ubuzima butagifite icyo bumumariye ari nabyo byatumye yiyahura. Byarangiye bamukatiye igifungo cy'igihe kitari gito. Kugeza uyu munsi aracyari muri gereza. Japhet na Jane bamaze kwakira ko Julia yapfuye, Jane ntiyakomeza kumugora yemera kumubera umukunzi. Uko iminsi ishira niko abantu barushaho kwibagirwa Julia nk'uko bigenda ku bandi bantu bose. Uretse abantu bo mu muryango we ndetse nabo babanye bake bagishengurwa n'agahinda, abandi bo bamubara nk'amateka. Dusoreje inkuru ya Julia. Niba hari isomo wayikuyemo urisige muri comment. Turishimira gusoma ibitekerezo byanyu. Ku batarakora subscribe namwe mwayikora ubu kugira ngo twese hamwe abageze ku musozo tuzabane no mu nkuru z'ubutaha.